Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku gutobora amazuru kw'abadamu bagamije gushyiraho imitako. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Imitako muri Islam ku gitsina gore yaba ari imitako ishyirwa ku matwi cyangwa se ku mazuru cyangwa ku ijosi, ku maboko, ku maguru n'ahandi hose ku mubiri wabo, iyo mitako uw'Islamu bwarayemeye. Iyo mitako uw'Islamu bwarayemeye bwemera ko nta n'icyo bitwaye igihe hagambiriwe imitako, kandi nanone iyo mitako ikaba izerekwa abo yagenewe kwerekwa. Bityo ntacyo bitwaye ko umuyisilamu kazi yatobora izuru rye agashyiraho umutako, ariko ku ibwiriza ry'uko uwo mutako nta wundi agomba kwereka usibye wa wundi wemerewe kureba wa mutako. Naho aramutse agiye gushyiraho uwo mutako hanyuma yarangiza akagenda mu muhanda awerekana, yaba ari uri ku zuru cyangwa se uri ku gatwi ku matwi cyangwa uri ku kaguru cyangwa uri ku kaboko cyangwa n'ahandi hose, icyo gihe aba ari haramu kuri we, kiba kinazira, n'uwo mutako uhinduka icyaha kuri we kubera ko yawerekanye, si ukubera ko yawushyizeho. Bityo uwo ari wese mu gitsina gore waba ufite iherena ku zuru asabwa kuryambara igihe ari aho yemereye kuba ryambara imbere y'umugore y'umugabo we cyangwa se abandi mu muryango wamuziririjwe kumurongora, cyangwa se byaba atari ibyo ngibyo akarikuramo cyangwa se agakuramo uwo mutako. Ni kimwe no kuba yagaragaza amatwi ariho umutako cyangwa se kugaragaza amatwi n'ibindi byose mu mitako, kimwe n'ibindi byambarwa ku birenge cyangwa se n'ahandi hose hatandukanye. Biba bigomba kwerekwa umugabo gusa, nta wundi ugomba kubireba. Iyo agize undi abyereka, icyo ngicyo kiba ari icyaha. Wallahu a'lam.